Reka mbifurize igitondo cyiza bakunzi ba Isango Star TV akakanya n'umwanya w'ikiganiro ibitabo n'amateka nk'uko indanga kiganiro mumaze kumenyera bibabwira rero na mwanya twahariye abanditsi abasomye ndetse n'abandi bose bafite aho bahuriye n'ibitabo n'abandi bose bifuza kuba babyiga bakiga kugira umuco wo gukunda gusoma no kwandika. Ibi rero n'umwanya wanyu nge uyobora ikiganiro nitwa Jeremy Mucyo akakanya rero ndi kumwe n'umwanditsi umwanditsi wandika ku mateka ariko n'abandi bamuzi bashobora kuba bamuzi ku bitabo by'abana ariko uyu munsi icyo tugiye kuganiraho ni igitabo kigaruka ku mateka y'u Rwanda. Umwanditsi turi kumwe rero ni Gasake Augustin. Reka ntangire muhe ikaze hanyuma turaza kuba tubabwira n'igitabo tugiye kuba tuganiraho ikaze. Murakoze cyane. Ni iby'agaciro kuba tugufite kuri njye uri nk'umwarimu w'amateka ngira ngo n'udukurikiye nawe ntago wasanzwe kuzi ntago yashidikanya kuba avuga ko uri nk'umwarimu w'amateka n'iby'agaciro ko tugufite nanone mu kiganiro ibitabo n'amateka. Murakoze cyane. Wanditse ibitabo byinshi kimwe muri byo nicyo tugiye kuganiraho ariko kugira ngo dutangirane neza n'abadukurikiye babashe kukumenya ngira ngo hano kuri couverture y'inyuma hariho ibitabo byinshi wanditse ariko by'umwihariko kubera ko turi kumwe kandi ari wowe nyirabyo numva ijambo nariguha kugira ngo usobanurire abadukurikiye bamenye neza Gasake Augustin nk'umwanditsi. Murakoze. Koko nkuko bivuze hano ku gifuniko cy'inyuma biragaragara ko hari ibitabo nanditse ariko abatabizi harimo ibitabo by'abana cyane cyane byo gukundisha abana umuco wo gusoma. Ibyo bigenda bisohoka mu mazu asakaza ibitabo mu Rwanda. Yego. Hakaba noneho n'ibindi bitabo by'abakuru abakuru bivuga ku mateka y'u Rwanda. Yego. Hari n'ibindi bitabo bivuga ku muco ku imibereho y'abantu imibereho y'abanyarwanda bigenda bigaragaza uko babayeho. Nibyo bigaragara hano kuri iki gifuniko. Muri bimwe harimo icyitwa Genda wasiwe warariye, icyitwa Imigani mu bitaramo by'u Rwanda, harimo icyitwa Mpaye ishimwe abagabo nkunda, abagore mu mateka y'u Rwanda, ubutoni bw'inka mu bantu, Gapingiri, harimo icyitwa Mutware inzovu yakunzwe kurusha izindi, ndetse n'ikindi gifite umutwe uri mu Gifaransa witwa ngo Le Trésor de la Nuit, Conte de les gens de Rwandais comparés. Ibi bintu sinakubaza ngo watangiye ryari, gusa niba wifuza no kubidusangiza wabitubwira nagira ngo tuze kwiza kwinjira neza muri iki gitabo dufite uyu munsi ariko bazi neza Gasake Augustin nk'umwanditsi bamusobanukiwe neza n'ibyo yagiye akoraho. Uyu mwuga wawutangiye ryari kugira ngo badukurikiye babashe kumenya exactement uwo turi kumwe none? Ruba ari urugendo rurerure. Ubu ngubu mu mwaka w'ibihumbi bibiri makumyabiri na rimwe hashize imyaka 30 ngerageza gukora uyu mwuga wo kwandika, ariko si ukuvuga ko iyo myaka yose ibitabo byasohokaga. Hariho igihe kigera umuntu akabona umwanya wo gutekereza icyo yandika bitewe n'ibihe agezemo. Ibi rero bitabo byagiye bigendana n'ibihe. Iki cya mbere kivuga Genda wasiwe warariye bifitanye isano na Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994. Iki cyasohotse ryari? Iki cya mbere ubu ntabwo kirasohoka neza kuko hari amakuru agenda aza nyine ntabwo kirasohoka ku mugaragaro. Ariko ku byerekeye gusohoka mu buryo bw'umuhanzi kimaze imyaka 5 gisohotse. Ariko ni mu buryo bw'umuhanzi ntabwo ari ku mugaragaro. Yego. Iyo mvuze gutyo biba bishatse kuvuga ko ubutarakigaragariza abantu nk'uku nguku. Ibyo bita publishing. Publishing ku mugaragaro ngo kigende kijye ku isoko kiba kigikosorwa n'abantu benshi kirebwa amakuru akirebwa n'abantu kugira ngo kizaze wenda gifite byareme tuvuga. Mu iriburiro ry'igitabo turibuze kuganiraho uyu munsi hari aho uvuga ngo abanyarwanda benshi cyane cyane abakiri bato ntitwagize amahirwe yo kwiga amateka y'u Rwanda bihagije yaba ya kera cyangwa ya hafi. Ibyo bikaba bifite ingaruka nyinshi. Birasa nk'aho ugiye kwandikira noneho urubyiruko rwose kugira ngo urwigishe kugira ngo rushishikarize kwigisha. Burya nabyo bifite izindi nzira. Hari umuntu ugomba kwigisha
abifitiye ububasha yarabuhawe ako kazi ko kwigisha umwigisha si ushishikariza nawe yana kwinjira mu mwuga we wo kwigisha ariko ushishikariza we ashobora no kwandika yarangiza akigicarira hasigaye asoma wa mwarimu uzabyigisha mu ishuri akaba ari ubikora je rero ndagira ngo bo batekereze bibaze bati nta mahirwe nagize yo kwiga amateka y'u Rwanda mu ishuri ariko noneho ubwo ngize imana nkabona igitabo hariya reka menye igihugu cyanjye cyari cyo bagira uti noneho reka bize ntibiherere ku ntebe y'ishuri yebye kuguma ku ntebe y'ishuri ahubwo umwana asohokamwo ajye gushakisha mu mazu asohora ibitabo avuga ati ndashaka ibitabo bivuga ku mateka y'u Rwanda nyamenye haraho ugaragaza intege nkeya ari naho wifuza kubuhera banyati ya mbere nuko dutuye mu gihugu tutakizi neza kubera ko tutagitembera ntidusome n'amateka yacu ya kabiri ukavuga ngo ni ukubwirwa amateka yacu n'abanyamahanga kandi turi mu gihugu cyacu turi bene kanyarwanda ibitabo byinshi byanditswe n'abanyamahanga kandi babyandika mu rurimi rwabo rukomeye babasha bo gusoma twebwe turi abanyarwanda nitujya mu ishuri batwigisha amateka yabo niba mara kudupakiramo amateka yabo bahindukire batwigisha amateka yacu uko babyumva kandi twebwe turi abanyarwanda twagombye kuba tuyazi kubarusha kuko naho yabereye amateka n'igihe twicaye nahangaha twicaye kandi haranoroshye no kuhagera niba atarahangaha ihafa ntabwo byagutangaza kubona umuntu ari mu karere katwegereye tuvuge Kamonyi cyangwa Rulindo ukaba utazi amateka yaho utuye i Rulindo ariko wajya i Buruseli ugasanga umuntu arafite amateka yaho utuye neza menshi hari témoignage yabyo ku buryo ushobora kuvuga ngo ufite aho nshingira mvuga ngo umuntu uri hirya kera bitaga ishyanga nubwo habaye hafi bazakubwira bati ku musozi wa Jari hari urutare rwa Rubingo aho ngaho nta foto n'imwe uzabona bakubwire bati umwami wari utuye ahangaha yitwa gutya cyangwa se aho ngaho i Remera y'abaforongo mu Buriza habereye amateka ya naya ariko hari abantu bafite ayo mateka mu bitabo byabo yego hari ubuhamya ushobora kubona wagenda bajya Kabgayi muri archive cyangwa se bajya ahandi hantu bafite ububiko bw'ibitabo ugasanga aho hantu barabivuga kandi biri mu rurimi wa munyarwanda atari ushobora kwisobanurira ubwe aya mateka mwe muyagiraho mute natwe turahaguruka tugakora ubushakashatsi uyu munsi wa none rero tujye kuganira ku gitabo cyitwa wanditse ufatanyije na Dr. Gatera Frederic cyitwa Yuhi Musinga kivuga amateka ya Yuhi wa gatanu Musinga Rugwiza kurinda umwami w'u Rwanda wanyuze mu nzira z'ubunyerere ngira ngo nk'uko mubibona interuro umutwe w'igitabo uhereza ku inzira y'ubunyerere ariko none harimo amateka abanyarwanda ndetse n'abandi tutigeze tumenya ahandi ngira ngo udukurikiye rero ntazi kuza kujya kure kubera ko araza kuza gusobanukirwa neza aya mateka y'uyu mwami ndetse n'impamvu wahisemo kumwandikaho by'umwihariko reka bariho dubera niyo mpamvu wahisemo kwandika kuri Yuhi wa gatanu Musinga hari abami benshi bagize u Rwanda impamvu twahisemo turi babiri muri babiri ni ukubera ko cyane cyane twabitewe no kubyita inzira y'ubunyereri ni akababaro twashatse kwandika ku kababaro ku kubabazwa ku gutotezwa k'uyu mwami niwe wenyine mu mateka y'u Rwanda watotejwe akanirukanwa mu bwami mu gihugu agacibwa mu gihugu cye niwe mwami wenyine wakubiswe n'abanyamahanga agafungwa ni ugutotezwa by'intangarugero ndetse by'indengakamere ahubwo kandi ugatotezwa n'abantu baje bagusanga mu gihugu cyawe ari nawe wabahaye n'uburenganzira bwo kukicaramo yewe wari unabashyigikiye uzi ko niba mugiye kugera kure no kubaha ibibanza byo kubakamwo ndetse no kubemerera gukora imirimo bashaka ku byerekeye amasezerano atanditse kuvuga ngo genda ukore ibyo ushaka ariko ntuzivange mu mitegekere yanjye barangiza noneho bagahindukira ahubwo ya mitegekere bakayivangamwo ndetse yagerageza no kubivuguruza bakamuhindukira nyine urumva ubufatanye bwabo
Nshuti bakunzi b'ikiganiro bitabona amateka tugiye kuganira kuri Yuhi wa gatanu Musinga Rugwiza Kulinda n'uburyo yageze muri izo nzira z'ubunyereje. Reka dutangire tumumenya neza kugira ngo abazagura n'igitabo bazashimishwa n'amateka tugiye kubabwira muri iki kiganiro. Ntibajye kure ariko reka noneho duhere kukumenya uyu mwami by'umwihariko. Abazasoma iki gitabo haraho bazagera ku ipaji ya cyenda guhera ku ipaji ya cyenda usubira hirya bazabonamo umwirondoro we amavu n'amavuko ye uko yavutse aho yavukiye umubyeyi we yitwaga Rwabugiri igisekuru cye cyose kirimo Kigeli wa kane Rwabugiri none ugakurikirana igisekuru cye kugera ku muzi wacyo nyina nawe yitwaga Kanjogera nawe ugakurikirana igisekuru cye nicyo bimaze kwandika ku mavuko ye yego hanyuma tukaza kwerekana ibyiruka rye ku rupapuro rwa 42 aho bavuga ko ari umwana muto yababonye ibintu byinshi ari muto niho tugaragaza ukuntu bamwibye ari umwana ufite imyaka 6 bamutsindagira mu giseke baramutwara bagiye kumwicira ahantu kure bamuvanye mu karere ka Huye aho yaratuye aho yabaga aho yarererwaga ukagenda ugaragaza uburyo n'ubwo butoya bwe yabonye ibintu byinshi kandi bibi ukuntu mu mibereho ye habaye amacakubiri kandi atazi aho iyo fumba yayo iherereye yari umwana kurwanira ingoma atanabizi ko ari mu kuyirwanira ariko iyo bamwimitse aba yemeye kwima nyina akabigira umwami w'igihugu biba birangiye ibindi byose noneho rero ukagenda ugaragaza uwo mwirondoro we ninde ni mwene nde ababyeyi be yavutse ryari yavukiye he yabyirutse ate n'ubwo bunyereri yabutangiye ari umwana gute kugira ngo duteye amatsiko gatoya abadukurikiye kugira ngo nibura nabo baze kwisanga mu kiganiro ndetse bazasome n'igitabo baragisobanukiwe nibura mu buto bwe niki cyamuranze mwanditse mu gitabo uyu munsi ngenda gifite nagize amahirwe yo kugisoma ariko reka tubibwire n'abadukurikiye nabo babashe kubisobanukirwa yari umwana mutoya mu bita ibitambambuga yari umwana ukunda ibyo guhamiriza yakundaga kwigana intore uko yakurikije uko yazibonaga kuko n'abana bakunda kwitegereza mu kigero cy'imyaka 4-5 bavuga ko yari umwana ukunda kuba yibereye mu by'umuco twebwe ntabwo ibyo tujya kubyandikamo turavuga tuti uko yabyirutse mu myaka 5 niho duhera cyane aho ababyeyi be batari bakunzwe n'abadashaka ko uriya mugore yinjira muri ruriya rugo rw'umwami yego noneho baramugambanira Kanjogera baramugambanira babanza gutwara mukuru we mukuru we yitwaga Munana arazimira nyuma yaho tuza kumenya amakuru tuyabwiwe na Musinga ubwe ariko abanditse ku mateka nanone batubwira ko tugenda tugiramo reference tukavuga tuti iyo dukurikije amakuru tukura mu iki gitabo iki n'iki ingoma ya Kigeli Rwabugiri na nyirayo Kanjogera bakavuga bati babanje gutwara mukuru we uyu nguyu n'abavutse barakomeza baramurera bakajya bamukurikirana amaze kurenga ubutambambuga ageze mu gihe cy'imyaka 5-6 nawe baramutwara ariko atabarwa n'abandi bantu batari bafite n'uruhare batazi n'ibyo ari byo ni ukuvuga yuko inzira ituruka igiseke mu karere ka Huye yerekeza ku Kanyaru ni hafi umuntu wibye umuntu amushimusi w'abantu ufasha umwana akamushyira mu giseke kinini ugomba kwibaza icyo giseke yakiboshye igihe kingana iki agenda mugeramo kugira ngo agenda mugeramo uko agenda kiboha kugeza igihe yazamenya ati uyu mwana ageze ku gipimo cy'iki giseke none ushobora gupfundikira nka mwikorera kugera ahantu hitwa hafi yo ku Kanyaru yego bahura n'abantu bavuye kwiba inka kwiba inka ni abantu bagenda nijoro n'abandi bari bamwinjiye nawe nabo bagendaga nijoro yego bamwe bakanze abandi abafite inkangara bariruka abashoreye inka
baterura yankangara bayijyana iwabo ubwo nizo nzira z'ubunyeri tuvuga bamugarura inyanza kandi uburyo bamugarura inyanza nabwo ntabwo ari ku bushake barapfunduye babonye mu mwana baravuga bati nakubaza witwa ndi witwa ndi birumvikana babanje kumuha amata kumugorora kubera kwigikano urumva umuntu batsindagiye igikano cyangwa se ijosi babanje kumukanda n'amazi n'amavuta bamuha amata baramuganiriza neza bati witwa ndi babwira izina rye urubande tuvuye yego arababwira bagira ubwoba baravuga bati mwana rero reka tujye kubivugana aho ubundi tutazahura n'ingorane nibwo bagiye rero gushaka Rwabugiri barabimusobanurira barabategeka kujya kuzana uwo mwana baramureba basanga nyine umwana wabo arabahemba mu bukure bwo mu ngorane zitangiye umwana ari mutoya ari mutoya kandi batazi ikizamuvamo kwaza umwami w'igihugu aha umwana mutoya baramutoye agira ngo n'umuntu tubwire mu muryango we nkuko byanditse mu gitabo hari aho ugenda uvuga amateka ya Murorunkwere n'ubupfu rwe ukavukagaruka kuri Kanjogera ajya kuba umwami kazi aho hose naho bigarukamo ariko ubwo ngibyo ngibyo bibanziriza amateka ya Musi ibyiruka rya Musinga ndagira ngo naryo urikomozeho hanyuma tuze no kwinjira mu kindi gice biriya kwari kugira ngo wa musomyi w'igitabo uburyohe bw'igitabo no gushaka uburyohe bw'igitabo amateka wacukumbuye agomba kugaragaza wa mwana aho yakomotse se byakomotse kuri Rwabugiri Rwabugiri se yakomotse kuri Murorunkwere none se byagenze bite kugira ngo Murorunkwere aze mwaya amateka kandi uburyo Kanjogera yageze ibwami yahageze nyuma y'urupfu rwa Murorunkwere yego ntabwo rero nashobora kujya kuvuga umubyeyi wa Musinga ntavuze uburyo yahageze kandi yarahageze muri kondisi mu buryo budahuje n'ubundi butuzi busanzwe yahageze mu bihe bikomeye bibi birimo urupfu rw'umugabekazi kandi urwo rupfu ruturutse ku mwana we Rwabugiri kandi Rwabugiri ari we se wa Musinga birumvikana ko ngomba kujya gushakisha uburyohe bw'amateka kugira ngo nyazanemo noneho nyakurure nerekane ukuntu urwo rupfu rwa Murorunkwere rwagenze n'ukuntu Rwabugiri yabyitwayemo n'uburyo Kanjogera yahageze yahinduye noneho ubuzima bwa Rwabugiri cyangwa se n'ubuzima bw'amateka noneho n'uburyo Musinga yavutse noneho icyo gihe nkabona wa musomyi w'igitabo twashatse kubwira tumwereka inzira y'ayo mateka n'uburyohe bwayo bitume ashishikara ajye kureba imvo n'imvano y'ubwo buzima bw'uwo muntu ugiye kugenda mu nzira z'ubunyerere Dr. Von Gotzen agera mu Rwanda nabyo bikomozaho mu gitabo ubwo birumvikana ko abakoloni batangiye kuza abazungu batangiye kuzamo nabyo bikomozeho hanyuma tubuze kugenda noneho dukomeza mu gitabo n'ibigenda bigarukaho mu gitabo icyo gihe Von Gotzen agera mu Rwanda Rwabugiri yari afite umushinga w'igitero yateganyaga gukora yego icyo gihe Musinga yari ari i Rubengera niho urugo rw'urugerero rwari ruri baramubwira bati dore ufite abashyitsi bazaza kukureba kandi abo bashyitsi baturutse ahantu yego abona intumwa ni intumwa zibanziriza abandi baje kumenyesha ko u Rwanda rwagiye mu rwego rw'Abadage yego kandi abanyarwanda ibyo ntabwo babizi inama zabereye i Burayi mu mujyi wa Berlin n'andi ntabwo abanyarwanda bari bazizi uyu nguyu yari ajeje kubwira Rwabugiri ko igihugu cy'u Rwanda cyagiye mu mugabane wa Afurika uri mu gice cy'Abadage ariko ntiyabimubwiye kandi ikindi yinjiye kwa Rwabugiri afite iterabwoba afite amasasu afite yanga ko ashaka kubonana nawe ku ngufu kandi Rwabugiri we yamubwiye ko agendera kuri protokole agendera ku buryo bakira abashyitsi bugenwa n'umuco niba uri umushyitsi wanjye reka mbaze nkuzimanire abaha amata abaha ihene zo kurya n'ibimasa akubwira ati mwe mutegereje nzabakira ku munsi mbanze ndebe uburyo nzabakiramo nganire n'abagaba banjye
turebe uburyo tuzabakira tuganire. Yego. Undati agashaka kuvuga ngo tuganire ako kanya. Aha ku ngufu ku ngufu hatiriza. Bituma basamo n'amasasu ndetse. Mhm. Ni iterabwoba. Uyu mwana rero yabimenye ari rubengera. Yuko basuzuguye se bakamukubitira umutware waruje kubabwira gahunda yo kuburyo bazamwakira. Yego. Biramubabaza aravuga ati ariko se ubu gishoboka kurya data najyaga numva ko akomeye none batangiye kumusuzugura igitekerezo cy'abazungu ko bameze yakigize ari umwana mutoye nubwo wabina intambara yo ku rucuncu nayo igarukamo haza no kuba itanga rya Rwabugiri Rwabugiri amaze gutanga ubwo ni naho hagiye kuvaho hanyuma bahitamo na Yuhi aho ngaho naho gira icyo wakomozaho dutere amatsiko ndetse n'abazasoma igitabo bazabashe gushishikarira kugisoma no gucukumbura byinshi kuri aya mateka za nkubikomozaho ba abantu babona ko umwami yatangiye gusuzugurwa kandi ari umwami ukomeye batangiye kwibaza bati igihe cye kirageze ubwo yatangiye gusuzugurwa ingoma igeza harindi mu kareka tushake niko bimeze n'amabwiriza niko byagendaga we rero nawe arabibona aravuga ati noneho ubwo bata ishema ryanjye ritangiye gutakara reka mbirangije yego nyuma y'urugendo rw'uwo muzungu von Gotzen Rwabugiri yaranje kujya mu gace ko kurasirazuba kukaba y'igitero ari ugutegura kurangiza ubuzima bwe niko nukwitegura uyu mwana rero we ntabwo ibyo bya politique yarabizi bari abantu bagiye kurwanira ingoma baravuga bati Rwabugiri ntabwo afite umuntu uzamusimbura ukurikije amabwiriza y'ubwiru ku rupapuro rwa 51 haravuga ngo Rwabugiri yari yaremeye kurekura n'ingoma umuhungu we yarabimenye ntabwo yabimenye ibyo byari mu ibanga ry'ubwiru ntabwo nta muntu wemerewe kuvuga uzamusimbura uretse ko yari yaragenye uwitwa Rutarindwa ngo bategekane ari uzamusimbura aba mutoza mumenyereza ingoma Rutarindwa yari umuhungu we na reka tubyinjiremo Rutarindwa yari umuhungu we ariko atabyaye ukuntu bateganya bavuga ko iyo umugabo arongoye umugore amwambuye undi mugabo umwana wuwe umugore amutwarana n'abana be amutwarana n'abana be noneho handi rwa ruvanye amuvanyemo bakahashyira undi mugore bakamuha n'umutungo ugendanye n'urugo nyine ibyo ni ibintu byari bizwi kandi byemewe Rwabugiri yatwaye abagore ba Gacinya batatu bavaga indi imwe yatwaye babiri na murumuna wabo umwe rero muri bo yari nyina wa Rutarindwa uyu niwe witwa Nyiraburunga noneho amutwaye amutwarana na Rutarindwa amurerera iwe ahiba umwana we mu bana be ngo yuhiwe ntahari ntabwo yari yakavutse yari ataravuka noneho yaje asanga Rutarindwa ari umugabo mukuru uyu rero niwe wagombaga gusimbura Rwabugiri ariko ba bantu badashaka ko uko gahunda ziteye zigenda ko nyine byitwa kurwanira ingoma nabo barabigena ukundi bavuga bati ubwo nta mugore afite Nyiraburunga yari yarapfuye muri rwa rupfu rwa Murorunkwere nawe Rutarindwa sigara ari imfubyi ariko bamwimika nk'umwami uzasimbura Rwabugiri rero ubwo ni ukuvuga ngo Musinga afite nyina kandi nyina niwe mugabekazi wa Rutarindwa yego naho uwo mukino bashatse kuvuga ngo reka tubonereho umwanya mushiki wacu ni umugore wa Rwabugiri kandi ni umugabekazi wa Rutarindwa kandi Rutarindwa si umwana we yagombaga kuba umugabekazi w'umwana we none reka tubigarure mu izo nzira mushiki wacu abe umugabekazi w'umwana we nk'uko amategeko abivuga nyamara mu byerekeye ibyo Rwabugiri we yagennye ni ibikurikije amategeko y'ubwiru kandi byemewe kore noneho baravuga bati niyanga ko tumuvanaho ku neza tuzakoresha imiheto ariyo ntambara inzira y'imiheto ariyo ntambara ya rucunshu yego barayitegura neza
barayitegura mu buryo bw'ubwenge ariko ku buryo utabibona mu utabibona mu kumugaragaro bagomba kuba barahanga ku buryo barabahanga ni mikino nyine y'ubwenge barabitegura mu buryo bw'ubwenge uko bazakoresha imiheto uko bizagenda uyu rero bamwimitse nyine kubera ko ari umwana uyu mukecuru kandi ku buryo nta wundi mwana wundi hari ngo bavuga ati yenda barashyiraho murumuna wanjye arahugaruka ku makosa ashingiye kutumva inama ngo wavugaga rwabugira ibyo ari byo byose kuko nyine byari byoroshye ntabwo byari ngombwa kuvuga ngo reka dufate kanjogera tumugire umugabe kazi wa Rutarindwa ryo ni ikosa rikomeye muri politiki yego kandi baranabimubwira ugiye kureba mu buhanzi bw'ubundi bwanditswe na Kagame Alexis mu gisigo cyitwa urugo rugwije imbaga hari umusizi witwa Ngurusu yabivugiye ku gikongoro muri Nyaruguru ahantu hitwa Ingeri yego ubwo hari mu muhango wo kwimika Rutarindwa noneho aramubwira ati amubwira mu buryo bw'ubusizi aramubwira ati ibi ngibi ukoze ni nko kurahura umuriro uzagutwikira urugo abandi bicaye aho ngaho b'abajyanama b'umwami barabyumva nabo barabyumva ubwe aramusubiza ati ariko buriya rero ntabwo ari ugusiga noneho ntabwo ukiri umusizi usigaye uri n'umunyagasuzuguro usigaye witerera mu mata nk'isazi utangiye kuvuga umwami ibi ntibikureba ni amata n'isazi urabona ntabwo isazi n'amata ntabwo bihurira ntabwo ukiri umusizi usigaye witerera mu mata nk'isazi undi noneho arabigorora ati ngaho ni akazi kawe ariko ntabwo nta muntu ugira umugabe kazi umwana atabyaye kandi nawe ahetse umuhungu tugarutse inyuma gatoya niho byavuye iryo jambo kwiterera amata n'isazi oya byari bisanzwe biriho byari bisanzwe biriho ariko Rwabugiri yayikoresheje aho ngaho muri uwo mwanya kandi ako kanya rero yego nshuti bakunzi b'ikiganiro bitabona amateka turacyaganira ku gitabo Yuhi wa gatanu Musinga ku mateka y'Birumvikana aho uyu ni umwami w'u Rwanda aho muri iki gitabo bagaruka ku nzira z'ubunyereri yagiye anyuramo tugeze ku itanga rya Rwabugiri ahangaha turabisanisha noneho n'uko umuhungu we yabyakiriye nyuma tuze kureba uko ya noneho ari we bahisemo bamuhisemo gute kugira ngo yisange ari we ugiye kuyobora ari we ugiye gutwara ibwami Rwabugiri avuye mu burasirazuba yahitiye mu burengerazuba avuga ati nzaga iki cya gitero nari ngiye kugaba kigacibwamo na von Gotzen sinzagenda ntakirangije yego ariko nanone n'abacamarenga n'abavuga bati genda giye ariko bizagenda gutya nimara kugenda muzimika Rutarindwa niwe nashyizeho ngo tube duhakanye tuyoboye igihugu hamwe ariko nimara kugenda niwe muzimika urumva babandi bashinzwe ibyo bintu ayo mabwiriza kandi ubwo nabo bafite indi mipango yabo oya ifitwe n'abandi batabishyigikiye ariko bariya bemerewe kubikora bo niko babyakira kandi niko babikoze Rwabugiri yaguye hakurya ya Nyamasheke ku kirwa cyitwa Ibinja hanyuma bamugarura Inyamasheke uburyo yapfuyemo babivuga hano yatanzemo babivuga hano turabivuga mu itanga rye ku rupapuro rwa 65 niho dusobanura tuti yakoze ariya makosa ariko 67 noneho agenda tugenda tugaragaza amakosa yagiye akora haraho nk'aho tuvuga ngo yabonye ko Rutarindwa atazashobora kuyobora igihugu kubera ubumuga yari afite ubumuga yari amaze kugira ubumuga kandi bigaragara kandi bigaragara ko inzira y'imiheto izabaho ihongorera abiru ko Rutarindwa natanga bazimika umuhungu we umuhungu wa Rutarindwa witwa Rangira noneho bityo kabakosoye ya makosa yo kugena umugabekazi utari umubyeyi we bazimika umuhungu we noneho agategekana na nyina ubwo ni umugore wa Rutarindwa
bityo noneho bikaba bigarutse mu nzira nziza. Nuko yari yabiteganyije. Yego. Nuko aratanga. Hanyuma reka dufata akaruhuko gatoya tuze noneho turebe uko Yuhi yagiyeho. Ubwo uko bamushyizeho hanyuma tuze no kugaruka tureba kuri izo nzira z'ubunyereri n'imvu n'imvano yazo. Reka dufata akaruhuko gato. Okay. Uyu munsi yo tujya kuvuga amateka y'u Rwanda hari naho utabona igitabo kiyavuga kuva atangira kugeza arani kugeza aho tugeze bitewe n'uko abantu batigeze bayandika kubera ko atanditse ntabitse kubika inyandiko ntizisaza inyandiko ntabwo zisaza ibindi byose birasaza ndetse ari abandika bo mu Rwanda gusa navuga ubwanditse ni ikintu kiri vaso ntabwo gifite aho gihereye n'aho kirangirira usoma niwe wicara agahita gusoma igitabo no kureba nkurumva umuntu ikikugeherekene no gusoma igitabo kuko iyo uri gusoma igitabo urumva ukurikirana neza umuntu uri gusoma inkuru inkuru uri kugendana nawe kuryo ukugenda usoma bigera wagira ngo umuntu wanditse igitabo ahubwo ntabwo ari wowe ukiri gusoma ahubwo mwari muri kumwe Application Isango Star ubu yahageze dore uko wayibona biroroshye hamwe na smartphone yawe jya kuri Play Store wandike Isango Star Radio and TV downloadinga nizirwa na application ya Isango Star aho wakurikira ibiganiro bya televiziyo na radio inkuru zigezweho mu myidagaduro muri sport ibyegeranyo Kumakuru byihuse na application ya Isango Star Radiant TV. Ya kuri smartphone yawe uyidownloadinge nonaha kuri Play Store. Shuti bakunzi b'ikiganiro bitabona amateka turacyari kumwe ni ikiganiro kibashishikariza gusoma. Uyu munsi wa none turi kumwe na Gasacyo Gista umwanditsi w'igitabo wagarutse ku mateka by'umwihariko ya Yuhi wa gatanu Musinga Rugwiza Kurinda umwami w'u Rwanda ariko wanyuze mu nzira z'ubunyerere turacyari kumwe n'umwanditsi w'iki gitabo aracyatubwira amateka twari tugeze aho tuvuga kuri Rwabugiri atanga ubu noneho tugiye kureba uko Yuhi yaje gutorwa mbere gato intambara ya Rucunshu itararangira hari ubutumwa boherezaga rutarindwa bakamubwira batari ku bundi ni gute igihugu cyayoborwa n'umwami utararazwe ubwami na se batangiye kwibaza bakamutumaho ni uburyo bwo kumutesha umutwe ba bandi batari bashyigikiye ibyo rwabo bakamuherereza intumwa bati bavuze yuko utari umwami w'igihugu kubera kutaburazwe nazo icyaka bibako bati bundi uko tubona yabyimbagatanye buri azashobora kuyobora iki gihugu kandi n'umuryango akomokamo ntabwo ufite amateka meza bagatangira kuvuga ngo nubwo umugabe kazi yagomba gukomoka mu muryango w'abakono ariko umuroro nkwere yapfuye nabi na nyiraburunga yapfuye nabi ubwo ni ukuvuga ko mushiki wacu nakomeza kuba umugabe kazi wa Rutarindwa nawe bizagenda gutyo tumukureho dushyireho uwo tubona za ufite impagarike n'ubugingo ufite impagarike yego amaze Rwabugiri amaze gutanga noneho baravuga bati turamwita ndese noneho ko Rutarindwa tumaze kumutsinda intambara ya Rucunshu irarangiye Rutarindwa abonye ko atsinzwe yitwikiye mu nzu n'ibyegera bye byose bitwikiye mu nzu nyine kubera uko urugamba rumeze iyo umuntu abonye yatsinzwe afite uko babigenzaga niba ushobora guhunga wahunga ariko niba utashobora guhunga kandi utashaka kugwa mu maboko y'uwo muhanganye nta bundi buryo niyo nzira ya gatatu iyi niyo yahisemo noneho bagira ikibazo rero noneho bati se turamwita nde ku bundi ubwira ubuge n'ukuntu abami b'u Rwanda bitwa n'amazina yabo uyu nguyu akaba agiyeho mu nzira y'imiheto turamwita Mibambwe kubera ko atsinze Mibambwe kandi Mibambwe tutamwemeraga nk'umwami kandi ubundi Kigeli yimika Mibambwe none rero Musinga asimbuye Kigeli Rwabugiri
abandi batoya ntabwo asimbuye Rwabugiri kuko Rwabugiri yasize yimitse Rutarindwa abandi bati gwe nubwo yimitse Rutarindwa Rutarindwa yasimbuye na Musinga yaramutsinze ubwo amutsinze agomba kumwambura izina akamwambura n'ingoma abandi bakavuga bati reka dukurikize inzira y'ubwiru ivuga ko Mibambwe yimika Yuhi noneho uyu Musinga aho kumwita Mibambwe kandi harigeze kuba undi mwami witwa Mibambwe ntabwo byagenda neza mu mateka tugize bamwe Mibambwe babiri bakurikiranyije ingoma kandi hagomba guca mu byibura ingoma enye kugira ngo rya zina ryongere rigaruke noneho abavugaga ko agomba kwitwa Yuhi babatsinze abavugaga ko agomba kwitwa Mibambwe abamibambwe baremera iryo hame rivuga yuko yitwa Yuhi noneho afata izina rya gatanu kubera ko sekuruza witwa Gahindiro yitwa Gayuhi wa kane ubwo rero noneho niba yiswe Yuhi arabo Yuhi wa gatanu arifata iryo ngiryo nuko iri rya rugwiza kurinda ryo rivahe ni izina riva mu kivugo cy'intore y'abantu ba mu itorero buri munyarwanda wese yagomba kugira itorero ajyamo iri ngiye rugwiza kurinda n'izina rye riri mu itorero yabyirukiyemo araho umusomyi azabisanga nyine mu ntangiriro yego birumvikana zanjya kubishakisha iki gitabo ni igitabo cyiza cyane kirimo amateka y'u Rwanda udukurikiye uwo ari we wese yaba ari hano cyangwa ari hirya no hino ku isi azagishakisha kandi azaronkamo amateka akomeye bamuhisemo noneho haza guhangana ku miryango hangana iby'imiryango umuryango wa Musinga iryo hangana ryo ryatewe n'iki ryaje ku ryari rihatse iki ryarangiye gute byari ukubera ya macakubiri tuba dufite kuko iyo umuntu yagiye ku butegetsi muri ubwo buryo habaga hari abari bahoze bashyigikiye Rutarindwa kandi bari inshuti za basaza za banyirarume ba Musinga noneho niba umuntu yari inshuti ye ariko akaba yarashyigikiye Rutarindwa wa wundi akavuga ati oya uriya ntabwo nshobora kwicarana nawe ya makimbirane yabo naho yaturutse ariko bakajya bayakemura bakurikije nabwo nanone ubwenge hakaba ubwo biyunze cyangwa se bagomba kurinda akamurinda aya makimbirane yabo nta nubwo twayatinzeho cyane kuko bahoraga n'abantu babiri yego iruhe na nkiko na Kabare niwe babaga bahanganye ariko nanone ugasanga ni mu butegetsi kandi uyu nguyu bategekera yari akiri umwana atarafamenya kwifatira ibyemezo ubwe Yuhi Musinga wa gatanu kuko hari igihe agomba gutegereza nyine akagira imyaka byibura 17 hari abajya bumva ikinyoma cya Kinunga cyaje gite cyo ibi ngibi ntabwo twashatse kubyinjiramo mu kinyoma cya Kinunga kubera ko haba hari impamvu y'umwanditsi yafashe umurongo yandikamo n'amateka ashaka kugeza ku basomyi hari ubwo nshobora kujya mu kinyoma cya Kinunga ngasanga harimo ibintu bitabereye wa muntu mu nzira z'ubunyereza hari aho gihurira ubwo n'uyu muryango wo kwa Musinga ufite igitabo waba warabibonyemo twaza ashaka undi mwanya noneho tukaganira ni ikiganiro cyihariye cyamara nk'amasaha abiri abapadiri bari barageze mu gihugu aho ngaho icyo gihe bari bahari birumvikana ubwo ngubwo igihe cy'ubukoloni cyari cyaratangiye ibyo aribyo byose niyo abazungu bari bahari hari aho uvuga urupfu rwa Padiri Pole Rupiyasi uyu nguyu abanyamateka ndetse n'abandi baramuzi urupfu rwe ruza guhura gute ni ukubera ko hari urubanza urupfu rwa Padiri Rupiyasi ruturuka ku rubanza rwaburanishijwe na Musinga n'abajyanama b'ibwami i Nyanza hari ibibazo byavutse biturutse mu karere ka Musanze iriya hari abatware babiri batumvikanaga umwe akarega undi yuko agomera ingoma ntayoboke ndetse amunyaga n'inka noneho agiye kumurega i Nyanza baramutumiza bamutumije ngo aze ni Rukara rwa Bishingwe yego baramutumiza ngo ajye i Nyanza kwisobanura avuga impamvu yagiye kunyaga inka
z'umutware waho ngaho asobanura avuga yuko yamwigometseho kandi ko atamwemera avuga ko atemera Musinga kuwo yemera Rutarindwa kuko ariwe ise yasize amweretse ko ariwe umwami w'igihugu ko uwo Musinga atamwemera baramwisha ubwo oya ntibamwisha urubanza ntabwo bamwisha urubanza bacaga ubwo bacaga urubanza utsinze akabatsinze utsinzwe akabatsinzwe we Rukara yageze Inyanza asobanurira abo ngo iyo nteko y'abacamanza yuko atashobora kuburanishwa na Musinga kuko atari umwami yemera uwo yemera ni Rutarindwa kandi ubwo Rutarindwa yarapfuye yaratanze none rero abo b'ubwami baravuga bati uratsinzwe ugende usubize inka z'abandi ubundi tuzaguha igihano cyo kugoma niba utemera umwami uzabona igihano cyabyo ariko ubanze usubize inka z'abandi watwaye ese ubwo buriya Musinga ni hehe muri aya mateka ari mu gitabo yatangiye kwigaragariza urumva hanyuma bakivuga ngo ntabwo uri umwami wanjye ni hehe yatangiye kwigaragariza kugeza aho yerekana nk'umwami mu gihe cy'imyaka 20 ni ukuvuga nko mu 1905 gutyo mu iyo myaka ariko hari abapadiri hariya hari abakoloni b'Abadage hari izindi ngufu zije zimwituraho kandi akiri muto kandi atazi n'uburyo ubundi bayobora noneho rero runo rubanza Rukara rwabishingwa ageze hibyiriya mu iwabo mu gahunga yego bamutumaho yuko urubaciye urubanza Inyanza bamubwira ati je babwira bandikira umupadiri witwa Lupiasi Rugigana urwandiko rujya kubwira Rukara rwabishingwe ko yatsinzwe ni nko kurangiza urubanza muri iki gihe turimo bawishyiye cyangwa abandi baraye umuntu uri ushobora kujya kubwira uyu muntu ninde keretse ukomeye hariya ni padiri niwe abantu batinya abandi bose ntabwo twajya kubwira umuntu uzashobora kujya kubwira Rukara kandi ari ikigomeke ninde bahitamo umupadiri umupadiri rero ntabwo yitwaye neza ageze aho kwitwara nk'umupadiri kandi uje kurangiza ibyemezo by'Inyanza ahubwo yajyanye amahane kandi abo mu muryango wa Rukara ntabwo bemeraga amahane nk'ayo ni imbaraga bazifite kandi barahoze no mu ngabo za Rwabugiri ari umutwe w'ingabo ukomeye noneho Rukara arahagwa na Rugigana arahagwa ahaguye urumva ntabwo Musinga yageze atanga amabwiriza yo kujya kwica Rukara Rwabishingwe cyangwa ngo bajye kumukubita cyangwa kurwana ni ukugenda ukamubwira amabwiriza gusa yuko yatsinzwe agomba gutanga inka z'abandi atazitanga hari ibindi byemezo bifatwa ntabwo Rugigana yitwaye neza yaragiye aramukubita amakofe n'imigeri undi yirwanaho n'abahungu be baramwica nuko Rukara Rwabishingwe abayisha umuzungu bwa mbere amwishe rero abiba ngombwa ko ahunga ibyo ni ibintu byumvikana noneho ibwami bafata ibyemezo bati ubwo umuzungu apfuye kandi twebwe turi Abadage ntabwo twakwemera ko umupadiri nubwo ari mu kindi gihugu ariko n'uruhu rwera ni na mwene wacu kandi yaragiye mu kazi ke tugomba kugira icyo dukora bakoze iki bohereje ingabo z'abazungu n'abanyarwanda muri kariya gace kujya guhiga Rukara n'abagenzi be ndetse bihurirana n'uko hari n'undi wigometse witwa Ndungutse noneho bigendera hamwe hari abatazi ko u Rwanda rwagiye mu ntambara y'isi yose ubikomozaho mu gitabo uragira uti Musinga yaba yaratunguwe n'iyi ntambara Musinga ntabwo yatunguwe barabimumenyesheje hakiri kare baranamutegura bamubwiye gushinga umutwe w'ingabo zizafasha Abadage kurwanya Ababiligi mu iyo ntambara ntabwo byamutunguye ashaka abagaba b'ingabo ndetse nawe bamugira umugaba mukuru w'ingabo zirwanira muri Afurika yari akiri umutoya cyangwa yari umugabo afite n'abana bakuru amaze kwigira yari mukuru yari mukuru yari mukuru aho nahagana 14 yego tariki 20 nuko iyi niyo ntambara yaba yarigaragarijemo kuko
Ya kuko ingabo zeza ingabo zeza ni yini ya kabiri ni ya kabiri kuko iyo ya mbere y'umumurera yo kurwanya rukara rwa bishingwe n'andungutse nabwo umuntu yavuga ko yayiranyije atsinze urugamba hari nindi iyo mu burasirazuba ikibungo hari undi wari wigometse nawe nawe hayiboherereza ingabo ubwo iyo ntabwo ari intambara yamaze igihe kirekire ariko byibura iriya yo mu murera iriya ya mbere y'isi ni intambara nizo zonyine ku ngoma ya Musinga yaba yararwanye ariko noneho ngo yakire n'igikoma ngoma bye ntago tubitinda ahubwo umugambi wo kumuhirika wavuye hehe kuruvanya umwami tangiye gutwara tangiye kugira ingabo zikomeye hirya no hino tangiye kumwishingano umugambi wo kumuhirika uwo wavuye hehe wavuye ndetse kuri iki gikomangoma cy'Ububiligi ntabwo nabo twigeze kubona ko abazungu baza abapadiri baza bwa mbere mu Rwanda bagiye kureba Musinga bamusaba aho bazubaka banamubwira ikibazanye akabananiza yani yabananije yabahaye ikibanza bubakamo anababwira uko igihugu cye kiyoborwa kubazi bazakora imirimo yabo yo kwigisha ariko ntibivange mu butegetsi bwe yego rero bamusabye ko yareka abantu bakajya babatizwa ahubwo abona barabafata ku ngufu bakajya ku urugero rw'isave nirwo tugaragaza cyane muri iki gitabo aho abapadiri bajyaga guhatira abaturage kujya ku kwigira ukaristiya ntibongere kumvira umwami bakabategeka no kumanangira ariko nabo imwe akababwira ati mugende mwige ibyo byo mushaka kwiga ariko jyewe mu muryango wanjye ntabwo wampatira kuba bivuga ko nawo banangiye umutima bisa erega hari n'amabwiriza avuga ko umwami w'igihugu abari we mukuru uhagarariye imana mbese niwe wa kabiri ku mana mu icyo gihugu rero ntabwo yemerewe gupfukamira undi muntu utari umwami utanamurusha amaboko tugana kuri zanzira none ntuzi ubunyereri ahubwo zatangiye batangiye kumuburuza baravuga bati ngwino ubatizwe kandi kubatizwa no gusukwaho amazi ibyo ngibyo ntabwo byemewe ugomba gupfukama ukambara ishapure ugomba ku ibyo bintu byose bifitanye isano no kunyurana amahame y'ibyerekeye iyimikwa ry'umwami arabyanga kandi afite n'uburenganzira bwo kubyanga koko byumvikana amaze kubyanga atangiye inzira z'ubunyereri batangiye kuvuga ati ubwo wanga ibyo tukora natwe tugiye kwanga ibyo ukora batangira kumutangaho amaraporo yaratunaniye yemera abapfumu arabaguza arabara yemera ko abantu babandwa kandi twe ntitubishaka bo bamukoreye iki bagiye bamusopanyiriza bakavuga bati wasuzuguye umutware kuki wanze ko dukora ibi n'ibi andi ku rwandiko wemerera abanyarwanda bose bashaka kubatizwa bazabatizwa uburenganzira ku mugaragaro ubyandike byaje kuganzwa arabyandika ateraho kashe aravuga ati ngende mu batizwa ariko jyewe mu muryango wanjye ibyo sinzabijyamo abisimbarara icya kabiri baravuga bati aratubangamiye ntabwo ashaka iterambere ry'igihugu ntabwo ashaka ko abantu bajya mu ishuri bakiga ni bya birego batangiye kwegeranya kandi ese koko ntiyabishakaga yarabishakaga ahubwo yaranabyemereye kandi yaranabisinyiye ko umuntu azajya kwiga mu ishuri ashaka umwuga ashaka akajya kubatizwa mu idini ashaka kandi ko utazabyemeza azahanwa umushefu cyangwa umusushefu uzabangamira umuntu akamubuza kujya kwiga aho ashaka azahanwa hakurikije biri ku rupapuro rwa ₩150,000 njyewe umwami w'u Rwanda nemeje ko guhera ubu umunyarwanda wese yemerewe kujya mu madini ashaka nta gahato umushefu cyangwa umusushefu uzabuza abategeka gusengera aho ashaka cyangwa akabuza abana kwiga ubumenyi azahanwa hakurikije amategeko gakondo yo kunyubaha nk'umwami n'igifungo kuva ku munsi umwe kugeza ku minsi 30 yego arakomeza rero ubwo baje kumukuraho bamwohereza ikamembe niko kugira ati mana y'u Rwanda urihutire kugarura abadage unkeza ababiriki ntabwo umusomyi azamenya neza inzira y'ubunyereri ahantu yabereye mbi umunsi bamukuraho nibwo azabisangamo n'amategeko yabanjirije uburyo bamukuyeho
gose uwamukuyeho yarari Bujumbura n'abadukurikije bwo baba byumva neza bashaka iki gitabo uwamukuyeho ni Guverineri Voisin yari yicaye Bujumbura ariko akorana na Musenyeri Classe uri Kabgayi nabandi ba barezida bari hano mu Rwanda bakumvikana ati muzabigenza gutye barabanza batumira Rudahigwa bamujyana Bujumbura baramwigisha baramubwira bati wowe va ku iruhande rwa so ko tugiye kumukuraho tumugusimbuze na yatunaniye nabashaka ko mabwiriza yacu yagenderaho yatunaniye wowe twarakwigishije uzi igifaransa uzi igiswahili uzi ubwenge umaze kuba mukuru tugiye kumugusimbuza kandi ntubivuge nawe nubivuga tuzamutwaye Bujumbura satabizi na nyina atabizi na nyina atabizi narubwira bikomeye urumva ni inzira ni yanzira nyine y'ubunyereje ariko umunsi wo kumukuraho niho byabaye bibi kuko nubwo babyemeje ntiyarabuze amakuru yuko bagiye kumukuraho gusa nuko uwo munsi bari bateganyije ibintu bidasanzwe bavuga bati tuzazana abasirikari tumwirukane ku mugaragaro kandi ku ngufu yego agende ariko tuzabanza tumuteguze umuntu aturutse Bujumbura araje amuhaye amasaha 48 aravuga ati uyu munsi turi ku itariki 14 z'ukwezi kwa 11 uhawe amasaha 48 1931 itariki 14 z'ukwa 11 yego uhawe amasaha 48 ntushobora kuyarenza uzaba wagiye uzagi icyangugo kandi icyangugo agiye naho baranje kuhategura mu ibanga urumva ni ibintu byateguwe mbere baranje kubaka amazu azajya agenda acumbikamwe mu rugendo babanza gutegura urwo rugendo ni ibintu byateguwe kandi mu ibanga rikomeye noneho haza umuntu uturutse ibyumba witwa wari guverineri wari administrateur witwa Kubo araza yurira inzu ya Musinga Inyanza arayisenya umuntu mu muco wacu iyo uvanye agasongero ku nzu ubusuzuguye nyirayo kandi nyirayo yayirimwo ugasenya ibikingi by'amarembo ni ibintu ni ikintu kizira rero umuntu wamubwiye uti genda uzava ahangaha nawe afite imbaraga afite abasirikari afite ingabo ze yashobora kurwana nabo ariko akavuga ati jyewe sinshaka ko amaraso y'abanyarwanda ameneka ngiye kwitanga ngende aho kugira ngo abanyarwanda bapfe kandi akavuga ati oya ati bagomba kutwicira ahangaha icyo bagennye ni ukutwica reka batwicira ahangaha kandi ugira we yaje gupfa birangira Musinga nawe yafungiwe imoba nuko noneho rero yanzira ya ahangaha bavuga kuri 16 mu gitondo kuri iyo tariki 14 mu gitondo bati ngaho genda bamaze gusenya iriya hariya hose ubona handi hari Kristo ruba Inyanza yari amazu y'ibwami barayasenya yose bashyira hasi barangije baramubwira bati genda n'abagaragu bawe n'abagore bawe n'abana bawe mugende n'amaguru mujye Kongo iyi nzira rero tugaragaza kuva Inyanza kugera icyangugu yego kandi hari mu mvura niho haturutse inyito y'igitabo mu nzira z'ubunyereri kuva Inyanza werekeza Karongi uciye mu Kabagari hitwaga mu Kabagari ubwo ni agace ka Ruhango na Nyanza akagenda kerekeza muri Karongi baranyuze ukinjira ukajya gukikira ariya shyamba rya Nyungwe kugera muri Nyamasheke ukava muri Nyamasheke ukagenda ukagera muri Rusizi mu gihe cy'iminsi mikeya kandi mu mvura uri kumwe n'umuryango n'amabwiriza avuga ngo ntihazagira umuntu umufungurira tuzajya tumutungisha ibyacu twifitiye ibyacu aho bari barateguye iyo nzira zanyuramo yose ntihakagire n'abantu bamuramutse tekereza umwami w'igihugu kugira ngo anyure ahantu habure n'abayoboke be baza kumuramutsa barebe uko amerewe n'abashobora kujyana inzoga cyangwa se amata cyangwa se n'igikoma cyabo bana bari kugenda n'abagore ni ka kababaro turi mu kugaragaza n'iki gitabo umwami w'u Rwanda mu nzira z'ubunyereri umwanzuro w'aya mateka turiho turagana ku musozo ngira ngo abadukurikiye barumva ko harimo amateka menshi hari naho tugiye dukomoza ariko niko kubatera amatsiko kugira ngo bagende bashake basobanukirwe n'aya mateka ari muri iki gitabo
umwanzuro wo muri iki gitabo ushobora guhura gute n'ubuzima kuri munsi wafata wihe mwanzuro ngira ngo n'ikindi wakongeraho kugira ngo tugane ku musozo nibura ntacyo tusize inyuma umwanzuro w'iki gitabo nuko twerekana ko uyu mwana wavutse ari umwana mutoya akanyura mu butegetsi atateganyirijwe yakomukaga mu muryango w'ibihangange Rwabugiri yari igihangange afite ingabo zikomeye afite amato y'intambara kandi yubashwe amusigiye igihugu kizamwe abanyamahanga badafite imyumvire imwe badafite aho bahuriye n'umuco w'igihugu bataza amateka y'u Rwanda bashaka kuzanamo ayabo amateka n'imyumvire yabo kubyanga kwe ni uburenganzira bwe ariko urumva iwabo bafite uburenganzira bwo kwemera ibyo bashaka ariko bagera mu Rwanda bakavuga ngo wowe ubwo tabyemeye tugukuyeho hari ahantu bamuhereje yagiyeyo mu kababaro gakomeye kuko na ahantu haruhije kugenda kandi icyo gihe hari amashyamba kandi hari mu mvura mu kwezi kwa 11 abari imvura nyinshi butemere kugira ahandi ujya kugama uretse yamazu bateganyije uzajya uruhukira mu gusa imvura yagwa mugakomeza mukagenda munyagirwa nakababaro umwanzuro w'aya mateka kugaragaza ko ni no kuvuga ngo naho ageze ikamembe bamubuza kugira abantu yakira bamubuza gusurwa n'umuntu utagira inshuti n'umuntu utagira umuryango bamubuza kugira umuntu wanamugemurira cyangwa ngo namujye kumusura baganire ndetse bakamuneka buri munsi bakamufunga buri munsi uyavuganye n'abantu ni inzira z'ubunyereje iki gitabo wacyanditse uri kumwe na Gatera Frederic docteur hari n'abandi benshi mwafatanyije ngira ngo dusoze turwana no ku musozo aba bose mu mazina yabo hari uko bashima by'umwihariko Gatera we yabagufashije kugira iki gitabo kibashe kumera gutya Gatera yazanyemo uruhare rukomeye kuko hari icyambere n'umwarimu yari umwarimu muri kaminuza hari ibi amakuru umuntu abakeneye kandi adashobora kupfa kuyageraho noneho bikaba ngombwa ko umuntu yifashisha undi uyafite kandi ayo makuru utabona igihembo yahemba ngo ube wakora kumuvuka umwishyure noneho aguha ayo makuru niko kumuha ahitamo ko yagira copyright kugira igitabo yego mukagifatanya nabyo ubufatanye nabwo butuma byibura umuntu yubaka igitabo kigaragara nk'iki harimo n'abandi ugenda uvuga abo gushimirwa buri benshi ariko cyane cyane nagira ngo nshimire undi mubyeyi witwa umubyeyi Clotilde yaduhaye amakuru ku byerekeye umuryango wa Musinga umuryango bwite abagore yari afite masano cyangwa se afite ukuntu babonana amateka y'umuryango abagore be abana be amazina y'abana be cyane cyane n'imyaka bari bafite muri icyo gihe n'amazina y'abagore be n'abasebukwe byatumye tumenya neza neza ko wa muntu turi kwandikaho uwo ari we aracyariho umubyeyi Clotilde arahagana he ari ku Kicukiro hafi y'akarere ka Kicukiro hanyuma hakaza umuntu witwa Gasana Ndoba wadukosoye mu bantu bakosoye iki gitabo Bwana Gasana Ndoba na Dr. Kayishema Jamari bakosoye iki gitabo cyane inshuro nyinshi birumvikana n'inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco nayo yagize uruhare rukomeye kugira ngo bigende gutya iki gitabo kibe gifite ireme kimeze neza reka ngushimire cyane Gasacyo Gisite twaganiraga ku gitabo wanditse uvuga ku mateka ya Yuhi wa gatanu Musinga Rugwiza kurinda umwami w'u Rwanda ariko tuvuga ku nyereri ku nzira y'ubunyereri z'ubunyereri yagiye anyuramo reka mbashimire cyane nifurize no kuzasoma iki gitabo abagikunda baragikura hehe tunasoza tuzabarangira ariko n'ubundi bashatse banarebera muri library yitwa Ikirezi ku Kacyiru na library Caritas birumvikana n'abandi bantu n'andi mazu asakaza ibitabo tuzakigezayo ku buryo bazajya babibona hanyuma bo mu ntara bo ni ikibazo kiremereye kuko kuzakigeza mu ntara tuzajya tubiba ngombwa yuko dukurikiza abaduhamagara urabyumva neza rero iki kiganiro kirahari kizajya no kuri YouTube ya Isango Star TV kugira ngo bakomeze kugenda bagikurikira reka mbashimire cyane mbashimire mwese mwakurikiye iki kiganiro bitabo n'amateka
ibitabo n'amateka rero nakagaruka turi kumwe kandi nshimire cyane Hamis wafashije kuri kamera nshimire na Fisi Kirenga wafashije kuri technique njye ndije rimwe mucyo kiganiro n'ibitabo n'amateka tuzasubira